We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ni cyuzuzo sana se Gloria umuririmbyikazi. Umuririmbyikazi. Uzi yuko uhise nsubiza mu buryo umwana Yesu yavutse neza naringira ngo niwe wongeye kuvuka bwa kabiri. Aravutse umwana Yesu araje gukiza abantu bose. Aravutse umwana Yesu tumuramye tumusenge. Wallahi kwisi yose nara wallahi akira kabisa. Reka bite ku bitandi kimenyetso narababwiye iri joro uyu mwana ibintu yatuzaniye n'amajwi yayazanye kwata. Gogo umwaka urarangiye 2019 ntabwo Kiss me a lot. Wow kiss me a lot, kiss me more, don't move. Twagiye gakubita gato n'abahita bimenya gato ntabwo wayihimbye mwabagabo mwe. Bana yaje Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho, que tengo miedo perderte otra vez. Bésame mucho. Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know? nagukibuka. Gogo mu bahanzi mu Rwanda noneho mu bantu wumva wemera mu Rwanda uvuga uti umuntu ndamutse ngiye kuririmba nkamusaba korabo cyangwa nkumva ari umuntu nasaba korabo ne muhanzi mu Rwanda ubwo mwaririmba? Okay, mu Rwanda mu muziki uri moderne cyane umuhanzi witwa Andi Bumuntu ntekereza ko ari umuhanzi ukizamuka nawe nubwo afite ubuhanga mu miririmbire ye. No kuki Andi Bumuntu ari umuntu wahisemo gufokasinga nko kavuga uti Andi Bumuntu iyo murebye mwigeraho ibi mu miririmbire ye afite gutya ku kantu kuri Andi Bumuntu katumye mwita? Okay, Andi Bumuntu ikintu cya mbere numva ijwi rye atari ijwi risanzwe. Wumvisha izindi ndimbo zandi bahanzi wumva nyine ni ijwi risanzwe ukuntu, ariko ijwi rya Andi Bumuntu ni ryiza cyane. Ngiye nkunda ijwi rye akunda n'uburyo akoramo amavideo ubona ko ari ibintu biri extraordinary. Okay, reka mu rurimi rw'icyongereza. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I'll find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand.
And I call upon your name, and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I